nkuko nabikubwiye turi itsinda ry'abantu basaga ijana bafite ubuhanga bunyuranye bwaba mu buhanzi byaba no mu bundi buryo butandukanye ubwo rero ubuhanga turaguhuza kugira ngo dukuremo ikintu kireme ibwiranganzo rero harimo ubuhanzi butandukanye Josh yazanye ikintu gisa naho ari gishya kuko abivuze aririmba indirimbo zisanzwe tuzi za kiliziya gatolika ariko mu njyana gakondo kandi ibwiranganzo nk'uko wumvise izina ibwiranganzo ririmo inganzo ikomoka ku bakurambere abakurambere n'ibandi ntibagihanga n'abagiye babakurikira natwe tukavuga ubwo rero iyo umuntu wese wajya muri uwo buryo wakora ntabwo ari ikibazo cyacoje icyongeyeho kandi kuko bavuze twese duhujwe na kristo mu buryo umwe yavuga kristo n'akavuga kristo ntabwo batandukanye kiri hano inyuma yacu urabona ko ara ishyiga rikomeye nimwe nta wundi muntu uhari tuvuga ngo inzira turimo rero turabashimira nta n'umwe dukuyemo n'uwaba atari kwibona hano amenye ko tuzagerageza kumushyiramo ishyiga rikomeye cyane dufite ubu ngubu n'itangazamakuru natwe ubwacu kuko bwa mbere urabanza ukigira abandi bakabona cyubahira umwango ubushobozi bundi bujyanye n'amafaranga uva iwacu noneho utuma abantu baza ni mwebwe abanyamakuru tubizeyeho inkunga ikomeye tubizeyeho ko aho tutagera ijwi ryacu ritagera uzahatugera kuko turabizeye ko muhagera akoze ibibazo tuye kuri Fredi ibibazo nawe biri tugasoza murakoze nitwa Fredi nkorera The Choice Life navuze ku bahanzi baririmba Sekira Music wenda ndabanza nibaze Josh katabonetse ahangaha yagize impamvu zizwi cyangwa wenda birashya bishyira kumubura ku gitaramo umaze impungenge arahari rwose ahubwo yagize impamvu zizwi bafite agaseke n'abakurikiye niko ariho arategura yego mwakoranye indirimbo n'abahanzi bagiye baririmba indirimbo za Sekira Mani Marte andi umuntu Ivri biragaragara ko mushobora kuba mukurikira ubuzima bwa Sekira Music n'ubwo muri gospel ese kutazana umuhanzi wa Sekira ku gitaramo cyanyu wenda kuri afishe ibyo ntabwo mwaba mutarimo kubikora neza like kubera ko niba koko mukorana n'abahanzi baririmba Sekira Music mugamije guhwitura ya audience basanzwe bafite of course ko yena nicyo kiba kigamijwe ibyaba byiza baje no kuri show none wa muntu akavuga bati reka ngiye kureba wenda Bruce Melody Medi the Band hanyuma yahagera kanakizwa ikintu kabanze bisobanure yego Ivri na Andy uko twakora iri ya ndirimbo mama shenge ni ya shenge ni wowe wayihimbye arada yandika turanayiga muri kohara tugiye muri studio tugiye gutangira gushyiramo amajwi bari bafite indirimbo nabo barimo barategura barayumva barayikora producer arababwiye atari ko ntimwashyira mwijwi ryanyu andi akenshi mu muzi kwa kunze kuririmba indirimbo z'urukundo kandi agasohora le 14 nawe kekiye kuri Saint Valentin byarakorespondaga avuga ati we
not muri make nuko twakoranye nabo donc ni navuga ko ari ni circonstances yatumye dukorana nabo gukomeza ntabwo twabuze ko tuzakomeza gukorana nabo ariko bafite indirimbo nabo bashaka ko twafasha twagiriye ku buryo rero Mani Martin bakoranye na All Stars ntabwo ari twakoranye bakoranye na All Stars abo hari nibo bavuga impamvu bakoranye nabo ariko nka Mani Martin ashobora kuba ari katolika ya donc kuririmbana buriya turi umwe muri Kristo niba bararirimbanye na Mani Martin Mani Martin nawe akemera kuririmba nk'uko baririmbanye na Alina nabo baririmbanye na Alina nta kibazo na kimwe gihari kubera iki turi umwe muri Kristo rero twe kwibanda cyane kuri abo bahanzi bandi ko twarimbana na Dube event ushobora kuririmbana nawe yindi ndirimbo why not Kristo ushobora kuririmbana nawe ni umukatolika ariko tugaruke ku gicumbi cyacu cya Kiliziya Gatolika 95% y'indirimbo turirimba niza Eglise Catholique mu butumwa dutanga bwa Kiliziya Gatolika izo byindi ziza ari inyongera ari navuga annex ariko ziri muri wa murongo w'ubutumwa dutanga niba tugiye gutanga nujuje icyo ngicyo ndakomeza gushimangira ibibazo nyine kubera ko muba muri music igihe cyose muri bana cyane musecure muzaze kuri archive muzadusure aho dukorera imyitozo dufite archive nk'iyaba archive nationale y'indirimbo izo ndirimbo ni nke cyane niyo ngo ni ubushobozi buke ubundi tubishoboye twakora album zisaga igihumbi ni ubushobozi bukeya ukitugora twakora indirimbo album zisaga igihumbi mu gihe gito kuko hano mu Rwanda no mu bihugu kiri mu nzira y'iterambere kubona ubushobozi biragoye ubundi byagombye kuba turi abanyamwuga kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru tukaba aribyo dukora bikaba bidutunga ariko ntabwo birashoboka twese turiruka tukaza guhura nyuma y'akazi tukajya gukora bya bindi mutubonaho biramutse bibaye ubunyamwuga nk'uko muri kuvuga babikora twe twaba turi icyo kwibaza kubera iki nta muhanzi basekera mwatekereje kuri afishe y'igitabo ntabwo ari uko tutamutekereje si byo kugeza aya magingo nk'uko twabivuze ntabwo nk'uko ababwiye ko twahuye duhujwe n'igihangano ubwacu ko cyari kimeze nta nubwo ari uko tutabegereye ariko nk'uko mubizi hari icyo twita management y'abahanzi bimwe na rimwe muri management y'abahanzi urajya kumwegera ukamubwira ati dukora ibi n'ibi ahubwo ati ibi n'ibi iyo usanga utabishobora utagera kuri ubwo bushobozi uravuga ati aho kugira ngo muri ibyo ntashobora gukora reka nkore ibyo nshobora gukora kandi ntekereza ko umuntu wese wigira yagombye gukora ibyo ashoboye noneho undi akamubona ari izahabu nawe yasaba gukomeza ngaruke no kuri iyo ndirimbo banashyiramo amajwi yabo nta n'ikintu na kimwe badusabye abenshi baravuze bati mwabahaye amafaranga angana mwayakuye he turababwira tuti yari fri bati ntabwo dushobora kugenda so ntabwo rero ari uko batashoboye kuza twarabegereye hari uko abivuze bya management abenshi baba bafite management arishobora kubemerera cyangwa utabemerera ariko kugeza ubu ngubu ni ka gaseke hari umwe uzaza mu gitaramo yemeye niba atagize izindi ngorane ariko hari umwe uzaza hanyuma baba bahari badahari indirimbo turayiririmba kuko yanditse sufomu y'uko ishobora kuririmbwa na korali ni iyacu kariya kari en plus sur la chanson mais ishobora kuririmba badahari hanyuma ikindi cya kabiri muri kiliziya gatolika harimo abahanzi yewe ndetse no hirya ya kiliziya harimo abandi bahanzi benshi mu matorero agiye atandukanye kuki Josh Shima mwabanje gukorana igitaramo bwa mbere cyiwe hanyuma mugiye gukorana icyanyu ariko nta n'indirimbo wenda tuzi mushobora kuba mwafatanyije tuzi Josh Shima nk'umuhanzi murumva ari uwo muri ADEPR ariko asubiramo n'indirimbo zo muri kiliziya gatolika nyinshi zizwi ari nazo yamenyekaniyeho yaba ariyo mpamvu ikomeye wenda yatumye wenda gukorana ubwo mufitanye wenda ubwo bumwe sinzi impamvu wenda Josh Shima kuki atabaye kugira ngo twabivuze ikibazo cya secure iriya ndirimbo iriya ndirimbo ntabwo ari secure nubwo irimo abahanzi ba secure kuko hari igitabo cyo muri bibiliya
hitwa indirimbo ihebu cyangwa indirimbo ya salomo ni igitabo cy'urukundo kandi kiri muri bibiliya nta kindi kintu cy'amagambo rwose bavuga hanze twavuze twebwe kuri njye wanditse indirimbo ni amagambo rwose asanzwe wasanga no muri bibiliya gusa ntiyanditse nk'uko imirongo ya bibiliya yanditse sinzi impamvu aricyo mwitsaho cyane ariko icyo uvuze kuri emipro ari muri business kandi biriya yakoze ntabwo yabikoze mbere yacu twabikoze mbere ye ahubwo we yabonye umurongo wenda kubikora kugira ngo akore business ariko twebwe ntakubwe ko utari muri business ukurikiye inyuma y'iriya ndirimbo indirimbo zose twakoze ni indirimbo zo mu kiliziya keretse iyo cakabugi bakubwiye cakabugi ni umubyeyi ugira inama umwana mu buzima busanzwe akaza n'indirimbo twahimbiye karidinali ahabwa kuba karidinali yitwa intambwe y'intore ruhagarara niwa ngo nk'uko nabikubwiye turi itsinda ry'abantu basaga ijana bafite ubuhanga bunyuranye bwaba mu buhanzi byaba no mu bundi buryo butandukanye ubwo rero ubuhanga turabuhuza kugira ngo dukoremo ikintu kireme niyo mpamvu ntabwo twebwe rero abantu basaga ijana bakurikira umuntu bwaba ari ugutana ahubwo umuntu umwe yakomeje kuba akurikira abantu benshi ntabwo rero tubakurikiye nta nubwo tuzabakurikira ahubwo uwo tuzumva byakunda tuzabikora ntekereza ko twa ikiganiro cyarambiranye ariko intego nyamukuru twari turi hano turi impamvu ya Josh nk'uko twabivuze igitabo cyacu cyitwa ibwerangazo cyitwa ibwerangazo ibwerangazo rero harimo ubuhanzi butandukanye Josh yazanye ikintu gisa naho ari gishya nk'uko wabivuze aririmba indirimbo zisanzwe tuzi za kiliziya gatolika ariko mu njyana gakondo kandi ibwerangazo nk'uko wumvise izina ibwerangazo ririmo inganzo ikomoka ku bakurambere abakurambere ni bande ni ba gihanga n'abagiye babakurikira natwe tukavuga mu rwanda kuvuga ngo rero iyo umuntu wese wajya muri uwo buryo wakora ntabwo ari ikibazo cya Josh ikibongeho kandi nuko bavuze twese duhujwe na kirisito mu buryo umwe yavuga kirisito n'akavuga kirisito ntabwo batandukanye intego rero impamvu nyamukuru y'ikiganiro n'abanyamakuru n'itangazamakuru cyari kubabwira ko dufite igitaramo ku itariki ya 19 ku cyumweru igitaramo kizabera muri kampani kigali guhera saa 12 z'umugoroba ariko imiryango izaba ifunguye kuva saa 10 hakaba hari uburyo abakurikiye itangazamakuru bashobora kwitabira igitaramo hari amatike y'5,000 mu myanya isanzwe amatike y'10,000 mu myanya yo hagati ndetse n'20,000 mu myanya y'imbere ndetse hakaba n'ameza y'50,000 ku bantu batandatu akagurwa binyuze mu buryo bw'ikoranabuhanga ku rubuga rwitwa christusrenyata.rw iyo umuntu yinjiyeho abona uburyo bwo kugura akurikiza amabwiriza igiciro yisangamo ndetse cyangwa se akagura akoresheje uburyo bwa momo kode 6,420 agakurikiza nanone amabwiriza turasoje ariko hari umunyamakuru arimo aribaza muri konseri bemerewe iki twagiye muri konseri ugasanga dushobora gufata amafoto dushobora gufata videwo muri konseri media yiyemerewe mu gitaramo cyacu itangazamakuru ryemerewe gufata amafoto ryemerewe kandi gufata utuntu dutoya minota ingahe kuko hari umuntu atari dushobora gufata iminota 30 twemerewe iminota ingahe itazarenga kugira ngo umuntu ave hano icya mbere ni uko mwese mutumiwe si byo icyo ni cyo cy'ingenzi mwese muratumiwe dufite uburyo bwanyu bw'uko muzinjira mu gitaramo hari mugenzi wanjye yari abikomojeho kuri ya ndirimbo ya mama shenge ni indirimbo mufite muzakunzwe cyane igihe mukurusha n'izindi mwatubwira impagiti yagize hanyuma no kuba mwarakoranye n'abasitaje baririmba secure music byabamariye iki reka duhe jerema yivuge ko indirimbo ni iye buriya muri muzika impact ni nyinshi hari visibility cyane kimwe gukora nta nubwo ari natwe twenyine undi muntu wese n'aba bahanzi bakora bagira amakorano niba melodi ageze amahirwe yo gukorana na Diamond abagize abandi bantu bamukurikira batakurikiraga bakwiye kuwundi icyo ni cyane iyo ni impact yawe impact ya kabiri habamo no gufunguka mu abandi bakora bato icya gatatu kandi amafaranga ntekereza ko kugeza aya magingo
kugeza ya magingo niyo nyine yinjije menshi ni YouTube okay ni YouTube ariko nanone yinjira ntabwo twebwe tureba amafaranga cyane ubwo twabivuze ntabwo ubuzima bwacu bushinge cyane amafaranga cyo twifuza bwo kuri YouTube nuko avuye kuri YouTube azufasha gukora production ni nayo tego nyamukuru Kiliziya rero idufashe mu kiganza kuko iramutse natureko bitwaho